Je peux dire comme ça que je suis pas encore. Oya, navako na ina umukini wa Rayon Sport. Hashize ibyumweru bibiri ndi hano ariko ntabwo turabirangiza. Bityo navako ntari umukini wa Rayon Sport. Byose ni turangizanya nibwo nzavako ndu wa Rayon Sport. Ariko siko bimeze. Bon, moi l'attaquant d'Anyogo c'est Nje rutayizamu d'Anyogo ni umuntu ufite ibigango ndetse n'umuvuduko. Umuntu ukunda umupira kandi ubona izamu muri make ngo rutayizamu d'Anyogo. Ouais, c'est un peu ça quoi, l'attaquant d'Anyogo. Bon, mais pas mal, c'est un peu je pense que j'ai commencé d'abord au Burkina hein. J'ai joué 2 ans au Burkina. Ibigwi byanje natangiye muri Burkina Faso. Nahaki imyaka 2 hamwe n'équipe ya Super Yanga. Aho natwara igikombe. Nyuma nagiye muri Sec d'Abidjan na Africa Sport amakipe abiri yo muri Côte d'Ivoire. Nyuma naje kujya Dubai njya mu Bushinwa mbere yo guca muri Africa y'Epfo navuye nza hano. La Sec l'Africa de l'Africa je me suis retrouvé à Dubai Al Khalid Club. De là je me suis retrouvé en ship et j'ai fait un tour comment on appelle en Afrique du Sud. De là que je viens ici. Non, particulièrement je ne connais pas trop. Mu byukuri ntacyo nzo cyinshi kuri Lyon Sport gusa nibyo nayumvisheho ngeze hano ariko mu byukuri nta kinini nyiziho sinon pratiquement je connais pas trop cette équipe. Bon, j'ai 24 ans. Tuguye mute match bwayo igicuti nagasuge mwanganyije umunsi wa mbere muhitwe. Murakoze. Ni umukino wo kudufasha kuguma muri ritme ya bya championa. Ntagari nkuko nabyumvise bavuga ariko ntagari ibintu by'intambara n'iki ariko ni umukino wo kudufasha twebwe kuguma muri ritme ubona iyo maze igihe udakina bitandukanye no kuguma ukina ama match amikaye twe twayifasha nyiri match amikaye idufasha kuguma muri championa. Ni igikorwa cyiza twagitegereje igihe ariko ubu ndumva ari cyo gikorwa cyiza kiye gutangiza n'imvise ni Rayo de twagitegereje nk'abakinnyi bashya. Wasigaranye na equipe ya club yawe ya Rayon Sport ntabwo wigeze uhamagarwa muri equipe nationale uratubwira ku giti cyawe wabyakiriye ute se wenda ni biki bitagenze we wabyakiriye ute nka Imran. Ntago burangiye akenshi hari n'igihe reka kwanza mbahereho mwega abanyamakuru hari igihe bahamagaye ati bamuhamagaye gute kandi ukambura ndi mu ekipi itsinda aka kanya Imran ntiyahamagawe kuko umutoza hari shuwa afite shuwa nyinshi hari aho ankenera hari aho avuga ati wenda ntago mukeneyemo ariko igihe ankeneye njyewe nicyo mbara. Nk'ubu ntarimo ntabwo njya mbitinda kuko kumara imyaka 10 mu ekipe nationale ntibakiba bikora. Ntabwo njya mbitindaho mba positive nkategura ntekereza kuri club kuko nationale imvana muri club. Nimaze igihe nagize ikibazo cy'umugongo igihe twakenaga na Ethiopia. Nyuma yaho ngaruka muri recovery gake gake icyo ndimo kubara no kwitwa neza muri Rayon Sport nkagaruka nkakina amavubiyo. Niyo twese tuba twifuza gukina ariko simbitindaho ngo bansize sintinda ngo ntibahamagaye icyo nifuza ni intsinzi yabo aho bari tuba tubari inyuma kuko nange iyo ngiye ahantu nkumva ko ndi selectione kenshi mi nationale inshuro mirongo ingahe nishema ntabwo njya mbitindaho ngo ntibahamagaye bansize icyo nkora njye buri gihe mpora ndi tayari igihe bantunguriye nkaba ndi tayari yo kujya mu kibuga kandi nkatanga umusaruro uko babishaka. Imran ukina ku mwanya wo hagati bugarira kera bitaga nimero 6 unakurikirana umupira w'amaguru uri umuprofesionnel mu mupira w'amaguru ushobora kudufasha kudukorera ka analyse ikipe y'igihugu y'u Rwanda igiye gukina na Mozambique idafite Yannick Mukunzi idafite Ali Niyonzima ni abakinnyi bamaze imyaka myinshi bakina muri Ria Post iyo tari wewe wayikinnye ntibibuze kugorana izihe solution zindi ubona zishobora gutanga umusaruro muri Ria myanya. Icyo kibazo kirakomeye nange nabitekerejeho kirakomeye kuko ariko abakinnyi bariyo bitewe na nuko umutoza ni ubuze uburyo abapanga ubundi DM abyo bita defensive midfielder arakonta muri match international haba central midfielder
ni benshi bariyo ariko defensive midfield arakonta koko akenshi muhura ni kipe iro offensive akura mu byagukina hanze kipe ibiro offensive cyane ariko nabariyo ndumva bitewe n'uburyo umutoza abazi n'ubuhanga yababonyemo babikora icyambere ni ikizere nabonye twagaruye ikizere Mavubi ubona ko niyo wakira ni kipe wishizemo yuko mwese mwahuriye ku gikorwa kimwe mugomba gutsinda nabo rero ko babitekereza niko natwe tubitekereza ariko kuba na defensive midfielder wagiye hari abandi bakwiadapta kuri uwo mwanya kandi bana ukinyeho cyane ariko byo match international bisaba ko haba hari umuntu ugomba guhagarara imbere ya defense uko mwagenda kose match international ushobora kumara imiti itanu udakoze ku mupira ariko buriya umutekinisi uri muri stade areba akavuga ati iriya ekipe ntigeze igera kuri defense ekipe kuko hari umuntu imbere yabo yakenerwa n'abariyo bariyo barabishoboye ndumva nta mpungenge mfite ko tutazitwara neza.